niba warize mu bihe nizemo wize umwandiko witwa uri mwiza mama ni umwandiko utaka ubwiza ntagereranywa bw'umubyeyi w'umumama gusa niba utaranize biroroshye nawe ufite ubuhamya urukundo kesha mama wawe uraruzi aba bagira urukundo kugeza naho iyo abana babo bafite ibibazo amabere yabo yikora batonsa bagahita bumva ko umwana wabo adatekanye urukundo rwabo ni ntagereranywa aha hafi wacu naho nkuru nziza aririmbye ati akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu barangwa n'impuhwe n'imbabazi bagira amarangamutima kandi nibo soko yo kubaho no gutera imbere ku kiremwa muntu ku isi mu magambo meza bafasha imana kurema iyo hari n'ijambo ryo mu gifaransa bakunze gukoresha bagira bati éduquer une femme c'est éduquer une nation kwigisha umugore ni ukwigisha igihugu umugore afite agaciro muri societe umugore bitewe nuko umukunda nuko mubana wamwita amazina menshi mutima w'urugo nanda atandukanye ariko se icyubahiro no kudasimburwa by'umubyeyi w'umugore byagiye he ko hari bamwe mu bagore biyambuye isura ya kibyeyi bakica impinja bazo kugisekiryana bakica abagore bagenzi babo ye bakanategeka yuko bafatwa ku ngufu nyamara bari bazi ko bibabaza byose uyu munsi muri gahunda ibyahishwe umenyereye ku Ntsinzi TV turagaruka ku ruhare bamwe mu bagore bagiye bagira muri genocide yakorewe abatutsi muri Mata 1994 muri iki kiganiro turagaruka ku mazina y'abagore b'intera hamwe bamenyekanye cyane mu bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi iki kiganiro ibyahishwe ukurikira ku Ntsinzi TV wagiteguriwe na Bizimana Christian afatanije nanjye Prudence Nsengumukiza mu nyandiko zitandukanye iyi ngingo yagigarukaho kenshi cyane ku buryo mu kwezi kwa cyenda mwaka 1995 rwari hashize igihe gito jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe n'ingabo za RPA inkotanyi byahagurukije umunyamakuru ndetse n'umwanditsi w'umunyamerika kazi Renesse Harsam wari mu Rwanda mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi maze yandika inkuru yahaye umutwe ugira uti Women Killers in Rwanda ugiranje mu Kinyarwanda ni nkaho yagize ati abagore babicanyi mu Rwanda rero muri iyi nkuru yagarutse ku mazina atandukanye yagaragaye imbere cyane mu gutegura no gushyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi Renesse Harsam siyo wenyine wavuze ku bagore ba interahamwe bishe abatutsi kuko na nyuma ye mu nyandiko nyinshi zagiye zigarukwaho n'abashakashatsi batandukanye zirimo nk'iya komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide CNRG hagiye hagaragaraho amazina yagize uruhare mu gutegura no gushyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi niyo mpamvu natwe twifashishije zimwe muri izi nyandiko z'ubushakashatsi twakusanyije amazina y'aba bagore batatuye igihango cy'umubyeyi w'umunyarwandakazi uwa mbere unahozwa na jenoside yakorewe abatutsi akanavugwa cyane ni Paulina Nyiramasuhuko iri zina ubwaryo hari abantu rigitera ubwoba Paulina Nyiramasuhuko iyo bamwumvishe bakaba basuhuka yagaragaye ku ishusho y'umugore w'umwicanyi n'umubyeyi utagira imbabazi Paulina Nyiramasuhuko ni umugore wamenyekanye cyane ubwo yirwaga ministre w'umuryango n'iterambere ry'umugore y'1992 gusa na mbere ntiyari umuntu usanzwe kubera ko mu Rwanda yari afite ijambo rikomeye yari umugore wa Maurice Ntahobari wayo umuyobozi w'icyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda kuri ubu we asigaye atuye mu gihugu cy'Ububiligi ndetse ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwamuhanaguyeho kumukurikirana ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi nyuma yo gusanga nta ruhare yayigizemo Paulina Nyiramasuhuko tukubwira nk'umwe mu bagore bahaniwe kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi yari inshuti y'akadasohoka ya madame Agathe Kanziga Habyarimana bari baraganye mu ishuri rya Notre Dame de Providence Karubanda uyu mubano niwo waje gutuma Nyiramasuhuko yisanga ari bukuru bigira n'ahagira muri guverinoma ni guverinoma yashyizweho mu 1992 yari ihuriweho n'amashyaka atandukanye wayinjirira ku iturufu ya MRND Nyiramasuhuko yaje muri guverinoma mu gihe Rwanda rwari mu nkubiri y'amashyaka menshi ndetse na RPA inkotanyi yari yaramaze gutangiza intambara yo kurwanya ubutegetsi bwari buriho icyo gihe Nyiramasuhuko akigera muri guverinoma ahise agaragara mu baminisitiri ba MRND 9 banditse baruri hakana ibyo arimo byemeranywa aho mu mishyikirano y'amahoro ya Arusha mu gihe jenoside yakorewe abatutsi yatangiraga Paulina yari akiri muri guverinoma tariki ya 9 z'ukwezi kwa kane 1994 igihe hashyirwaho guverinoma y'abatabazi nawe yagarutse ku mwanya we wo kuyobora minisiteri y'umuryango n'iterambere ry'umugore aha rero niho yagaragarije uwo yari we neza ubwo yagega mu cyahoze ari prefecture ya Butare aho yavukaga akajya gushishikariza abaturage baho gukora genocide ubwo yari taratangira akigera i Butare yakoranye bya hafi na prefe mushya wa Butare bwana Nsabimana Sylvain mwise mushya kubera ko yaramaze gusimbura Habyarimana Jean Baptiste wari umaze kwicwa azira kudashyira mu bikorwa genocide Nyiramasuhuko i Butare yatangiye kugenda mu mihanda ya Butare akangurira abahutu gutsemba abatutsi abikora ari mu modoka yagendaga afite indangururamajwi ku buryo buri wese yumvaga neza ijwi rye mu gutinyura abandi Paulina Nyiramasuhuko ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kane 1994 yagiye muri komini Shyanda aho abanyeshyanda bari baranze kwica abatutsi baranze no kwica amwe mu bari barashakanye maze Nyiramasuhuko aravuga ati nimwica abatutsi abahutu kazi tuzabashakira abandi bagabo mu gutanga urugero aho Shyanda aho Maurice Ntahobari umugabo yavukaga haherewe ku rugo rwa mushiki wa Ntahobari muramukazi wa Nyiramasuhuko warawo rashatse umugabo w'umututsi uyu mugore witwa Leocadia yari yarashatse umugabo w'umututsi witwa Savelle ku itegeko rya Nyiramasuhuko
bafasha abana be babiri barimo umukobwa witwa Epiphany na musaza we bajya kubaroha mu cyuzi cya Disha. Byose byakozwe ku mabwiriza n'amategeko ya nyina Masuhuko. Nuko muramukazi we yahekuwe abura urubyaro n'umugabo bitewe n'uko barabatutsi. Ahandi yibukirwa na benshi ni muri stade ya Huye, niwe ubwo wategetse kujya kuzana essence mu modoka kugira ngo batwike abo batutsi. Paul na nyina Masuhuko yakanguriraga interahamwe gusambanya ku gahato abagore b'abatutsi kazi nk'igihembo cyo kwica abatutsi. Iki kino mu byaha bifitanye isano n'ibyaha by'intambara yahaniwe imbere y'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha, ndetse ni nawe mugore wa mbere mu mateka y'isi wahaniwe icyaha cyo gufata ku ngufu abagore bagenzi be nk'icyaha cy'intambara. Paul na nyina Masuhuko niwe mugore uzi imbere y'abandi bose mu kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi. Ibi yanabihamijwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda rumukatira imyaka 47 y'igifungo mwaka 2015. Mu byaha rwamuhamije harimo icyaha cya jenoside ndetse n'ibyaha by'intambara n'ibyibasiye inyokomuntu, ahanishwa igifungo cy'imyaka 47. Ibi byamugize umugore wa mbere mu mateka y'isi wahamijwe icyaha cyo gufata ku ngufu n'ubutabera mpuzamahanga. Ndetse n'umwihariko wundi ni uko Paul na nyina Masuhuko ari we mugore rukumbi waburanishijwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda, abandi bose bari abagabo. Nyina Masuhuko ntiyabaye umubyeyi mwiza kuko umuhungu we Arsene Shalom ntaho bari, nawe yaburanishijwe n'urukiko ari kumwe na nyina, bose bakurikiranwa kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi. Umugore wa Shalom ntaho bari, akaba mukazana wa nyina Masuhuko witwa Beatrice Munyenyezi, nawe aherutse kuzanwa mu Rwanda atanzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo aburanishwe ku byaha bya jenoside ivuga ko yakoreye mu cyahoze ari Butare. Ku mwanya wa kabiri undi wagarutsweho cyane ni Bemeriki Valeri. Nyine namenyesha abatwumva ko nyine abantu bose bahagurutse kurwanya Inyenzi Inkotanyi, abasirikare bacu nibo ba mbere, mbabwira urubyiruko rwagutse kugira ngo bafashe abasirikare bacu, mbabwira inkumi, mbabwira abasore, murabyumva rero Inyenzi ntabwo zishobora gukana. Ntabwo nava ngo nta butumwa natanze bwo kuvuga ngo abahutu n'ibice abatutsi, narabutanze pe. Iyo Valeri Bemeriki ni umugore wamenyekanye cyane mu ijwi rya ryuzuyemo kwiba urwangano hagati y'abahutu n'abatutsi, akanakangurira abahutu kwica abatutsi. Yari umunyamakuru wa radio RTLM, amwe mu magambo yamenyekaniyeho yakundaga kugira ati: nimwice izo nyenzi n'amasasu, nimuzicemo ibice mukoresheje imihoro. Wowe ukurikiye ibyahishwe ubaza ku nkomoko y'uyu mugore Bemeriki Valeri. Yavutse mu mwaka w'1955 avukira mu cyahoze ari komine Giciye muri prefegitura ya Gisenyi. Yari umuntu wakoraga mu bikorwa byo gukwirakwiza propaganda MRND, ndetse kandi yanandikaga mu kinyamakuru cya MRND cyavugiraga umutwe w'interahamwe kitwa Umurwanashyaka. Mu mwaka w'1993 nibwo yinjiye muri radio RTLM mu gihe yari amaze gufungura imiryango. Yamenyekanye cyane mu magambo yavugaga kuri RTLM, aho yabaga aranga amazina y'abatutsi kuri radio RTLM akabashumuriza interahamwe zikabica. Kuva mu kwezi kwa 11 1993 kugeza mu kwezi kwa 7 1994, ndetse hari n'abavuga yuko uyu Bemeriki Valeri yari mubyara wa Colonel Theonest Bagosora, bikaba byaratumye cyane bakorana cyane na bakorana urwango rwo kwanga abatutsi. Kimwe n'abandi bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi, Bemeriki Valeri yahungiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu gihe jenoside yakorewe abatutsi yahagarikwaga na RPA Inkotanyi, yaje gufatirwa mu mwaka w'1999 muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, agarurwa mu Rwanda aho mwaka w'2009 urukiko gacaca rwamuhamije icyaha cya jenoside ndetse n'ibyaha byibasiye inyokomuntu, akatirwa igifungo cyo gufungwa ubuzima bwe bwose. Kuri ubu afungiye muri gereza ya Mageragere. Ku mwanya wa gatatu mu bagore bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi hari Ntamabyariro Agnes. Agnes Ntamabyariro yagize uruhare mu rukomeye mu gusemba abatutsi Kabgayi, ndetse yanagize uruhare mu kwica prefe wa Butare bwa Ntabyarimana Jean Baptiste. Yafatiwe muri Zambia mu 1997 azanwa mu Rwanda. Urubanza rero rwatangiye tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatandatu 2006 mwaka 2009, akatirwa igihano cyo gufungwa burundu nyuma yo guhamwa n'icyaha cya jenoside n'urukiko rwa Nyarugenge. Yaje kujurira iki cyemezo mu rukiko rw'ikirenga 2015, ariko rutesha agaciro ubujurire bwe ahubwo rushimangira ko igihano cyo gufungwa burundu kigumaho. Undi mugore wagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ni Therese Kampire, wari umwarimu muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, ubu ni muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye. Uyu Kampire yagaragaye imbere y'urukiko gacaca rwa Butare mwaka 2007, aho yamijwe icyaha cya jenoside akatirwa imyaka 19 y'igifungo. Byihariye uyu mugore yahamijwe uruhare mu rupfu rw'umugore wa mwarimu Pierre Claver Gasana, wari umwarimu muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, nawe wishwe mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi. Undi mugore wamenyekanye ku kuba yaragize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ni Virginie Mukankusi, wari umugenzuzi w'amashuri mu mujyi wa Kigali. Uyu Mukankusi niwe mugore wa mbere wahamijwe icyaha cya jenoside ndetse anakatirwa igihano cy'urupfu. Uyu yari mu bantu 22 barashwe mu kwezi kwa 4 1998 ubwo igihano cy'urupfu
cyari kigitangwa amategeko hana y'u Rwanda. Iki gihe ari kumwe n'abandi batandukanye barimo na Fraud wari Karamira. Abandi bagore bagize uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi bamenyekanye barimo Depute Madame Mukangwije Asteri wari inshuti ikomeye ya Perezida wa MLND Ngirumpatse Matayo. Uyu Mukangwije afungiye icyaha cya Jenoside muri gereza ya Mageragere. Undi ni wari konseye ya Segiteri ya Kimisagara Rose Kamashara, akaba ari n'umwe mu bayobozi b'interahamwe muri Kimisagara afatanije na Depute Mukangwije. Uyu Rose ntarafatwa, aracyari ku rutonde rw'abashakishwa n'igipolisi mpuzamahanga cya Interpol. Mu bandi harimo Mukandutiye Sahunkuye Angelina, yari umugenzuzi w'amashuri abanza muri Nyarugenge, akaba ari na Perezidante w'Interahamwe muri Segiteri ya Rugenge. Uyu ni mushiki wa Colonel Rwendeye waguye ku rugamba mwaka 1990 ubwo inkotanyi zatangiraga urugamba rwo kurwanya Leta yariho muri Nyarugenge. Akora Jenoside yafatanyije na mugenzi we witwaga Odette Nyirabagenzi. Uyu Mukandutiye yari umugore wa Sahunkuye Marc, binavugwa ko yari mwene wabo wa Gatakanziga. Mu mwaka 2019 mu buryo butunguranye Mukandutiye Angelina yagaragaye mu barwanyi ba FDLR bacyuye mu Rwanda nyuma yo gufatirwa amashyamba ya Congo. Akigera mu Rwanda yatanze ikiganiro n'umunyamakuru wa RBA kuri televiziyo, gusa n'ubwo yari yarahindutse abantu bahise bamumenya kubera uruhare yagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Kiyovu mu mujyi wa Kigali. Mu bantu bamenye bwa mbere harimo umunyamakuru wa Kigali Today Roger Marc Rutinduka na Murego wavukiye mu Kiyovu, nawe agace Angelina Mukandutiye nawe yabagamo mu 1994. Amaze gufatwa yajyanwe muri gereza ya Mageragere, aho yagombaga kurangiriza igihano cye cyo gufungwa burundu. Yari yarakatiwe burundu n'urukiko gacaca adahari. Mukandutiye yahamijwe n'urukiko gacaca kugira uruhare muri Jenoside, bivugwa ko yafatanyije n'abandi barimo Colonel Renzaho Tarcisse wayoboraga Prefegitura y'umujyi wa Kigali. Undi mugore wamenyekanye cyane mu bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi ni Yvonne Basebya Ntacyo Batabara. Uyu yayoboye Interahamwe n'impuzamugambi z'igikondo mu bwicanyi bwibasiye Abatutsi bari batuye igikondo. Yahunze u Rwanda gusa uruhare rwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi ntiyabashije kuruhisha, kuko igihugu cy'u Buholandi yari yarahungiyemo cyamufashe kikamuburanisha ndetse kikamuhamya ibyaha bya Jenoside yakoreye igikondo mu mujyi wa Kigali, maze akatirwa imyaka 6 n'amezi 8 ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu 2013. Si Ubuholandi bwonyine bwamukatiye, kuko urukiko gacaca rwa gikondo rwamuhamije ibyaha rumukatira igihano cyo gufungwa burundu adahari mwaka 2007. Abandi bagore bagaragaye nk'Interahamwe bagaragaye mu cyahoze ari Prefetura ya Ruhengeri. Mu bushakashatsi bwakozwe na Komisiyo yo kurwanya Jenoside CNRG mu cyahoze ari Prefetura ya Ruhengeri, bagarutse ku mugore witwa Nyirakamanzi Foyibe alias Nyirakamodoka, mwene Sekidende na Nyiragakeri, wari konseye wa Segiteri Jenda muri Komine Nkuri muri Prefetura ya Ruhengeri. Uyu bivugwa ko yagize uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, aho yahereye mu mwaka wa 1990 mu bikorwa byo gutoteza Abatutsi bari batuye muri Komine Nkuri. Yashinjwe n'abaturage bo mu Kagari ka Gisozo, Umurenge wa Jenda, uruhare muri Jenoside, aho yashinjwe ibyaha birimo kwica ndetse no kujya mu bitero, aho yashyizeho bariyeri yitwaga Nyirantarengwa ahitwa ku Cyamabuye. We abamubonye aho yari atuye bavuga ko yambaraga imyenda ya gisirikari akagenda afite n'imbunda mu ntoki. Kuri ubu uyu mugore afungiye muri gereza ya Ruhengeri nyuma n'ibyaha birimo gucura umugambi wa Jenoside, gutegura Jenoside, gushishikariza gukora Jenoside, kuyobora no kugenzura ibikorwa bya Jenoside n'ibindi bitandukanye. Si mu bagore bari muri politiki gusa, ndetse no mu butegetsi bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, kuko no mu bihaye Imana harimo abihaye Imana bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Aha harimo ababikira babiri bahamijwe ibyaha bya Jenoside, abo ni Serge Gertrude na Serge Marie Kizito. Serge Gertrude yitwaga Contrate Mukangango, naho Serge Marie Kizito yitwaga Mukabutera Julienne. Aba bahamijwe ko bagize uruhare rukomeye mu rupfu rw'Abatutsi barenga 7,600 bari bahungiye kuri Monasteri ya Sovu, akaba ari naho aba bombi bari batuye. Ubu ni mu karere ka Huye. Aba babikira bombi basohoye mu mazu abari bahungiye muri iyi monasteri, kugeza no ku miryango y'ababikira bayibagamo. Ndetse uyu Mukangango bwe yandikiye uwari burugumesitiri wa Komine Huye, Bwana Rutegesha Jonathan, amusaba kuza kwirukana impunzi zari zahahungiye. Ni ibaruwa yanditse tariki ya 5 z'ukwezi kwa 5 1994. Noneho mu gihe Interahamwe zazaga kwica Abatutsi aha kuri Monasteri, ubwe Serge Rutruda niwe wagendaga yerekana ibyumba byari byihishemo Abatutsi, Interahamwe zikagenda zikabakuramo zikabica. Naho Serge Maria Kizito we niwe wazanye akajerekani ka peteroli agaha Interahamwe kifashishwa mu gutwika Abatutsi. Aho Jenoside yakorewe Abatutsi yahagarikiwe n'ingabo za RP Inkotanyi, aba babikira bombi bahungiye Burayi, aho bahise bajya kuba mu gihugu cy'Ububiligi bagerenga muri Monasteri ya Merdelete. Gusa mwaka 2001 ababikira bombi baraburanishijwe, maze bombi bahamwa n'icyaha cya Jenoside. Serge Retruda are Mukangango Consolata
waravutse mu mwaka 1958 yakatiwe igihano cyo gufungwa imyaka 15 naho Ser Maria Kizito ariwe mukabutera Julienne wabutse 1934 akatirwa imyaka 12 undi mugore wamenyekanye mu bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ni Nyirabandika nyina wa Baharambe nayo wishe abatutsi mu cyahoze ari prefecture ya Ruhengeri umwe mu batanga buhamya bamugarutseho yaragize ati hari umukecuru ari ushaje cyane interahamwe zari zaranze kumwica ngo ntizishaka kwikururira umuvumo n'umwaku kuko yarashaje cyane uwo mugore agiye gukura ibijumba mu matongo y'abatutsi bari bishwe abonye uwo mukecuru nta kuzuye azahisamo kubita ifuni yaragiye gukoresha ibijumba amutsindaho umunyamakuru w'ikinyamakuru cy'abongereza BBC witwa Natalia Ojewska na we tariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu 2020 yasohoye indi nkuru muri iki kinyamakuru ikoyemo ikiganiro yagiranye n'abagore bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi bafungiye mu magereza atandukanye aho yagiranye ibiganiro nabo muri iyi nkuru yagaragaje ko abagore bagera ku 196 aribo bahamijwe n'inkiko ibyaha bya genocide bakanabifungirwa muri iyi nkuru yagarutse ku mugore witwa Mukankuranga Fortune wamuhamije ko yagize uruhare mu rupfu rw'abagabo babiri yahondagoje ibibando ari kumwe n'interahamwe kugeza bashizemo umwuka mu magambo yuzuye kwicuza kwinshi uyu Mukankuranga yabwiye umunyamakuru wa BBC ati ndi umubyeyi wishe abandi babyeyi b'abana nanone kandi muri iyi nkuru hagaragaramo undi mugore witwa Martha Mukamushinzimana we kubera umutima wamuciraga urubanza yihaye amaboko y'ubutabera mu mwaka 2009 ngo kuva icyo gihe umutwaro yahoranaga yumvisha uruhutse uyu Mukanshinzimana agize uruhare rukomeye muri genocide yakorewe abatutsi kubari bahungiye kuri paruwasi gatolika Nyamasheke mu 1994 uretse kuba hari abandi bagore bahamijwe icyaha cya genocide ndetse bakanakatirwa barimo mwa ministre Pierre n'abandi batandukanye hirya no hino mu gihugu nanone kandi hari undi mugore nshaka kugarukaho byihariye umugore wakoze ibitego kwabyo mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi wicishije abana be yari yarabyaye akabamara afatanije n'interahamwe ni umugore wagarutswe mu gitabo mama yaranyishe cyanditswe n'uwo mwana warokotse urupfu yarajyanywemo na nyina umubyara wabyumvise neza ko aba bana yicishije ari wabibyariye akabagira kugisa amezi 9 ndetse ntanabikore rimwe kuko atari yarabyaye umwana umwe ahubwo yarabyaye abana benshi ushaka kumenya inkuru y'urupfu rw'aba bana bishwe na nyina wabibyariye uzasoma igitabo cyitwa Mamère Matiwe cyangwa se mama yaranyishe cyanditswe na Nsengimana Arbel warokotse urupfu yajyanywemo na nyina umubyara wakaba yaramurengeye n'igitabo Mamère Matiwe abagore bagize uruhare rukomeye muri genocide yakorewe abatutsi twagarutse muri iki kiganiro benshi barakurikiranywe umuryango w'abibumbye wagaragaje ko nibura abagore 250,000 bafashwe ku ngufu mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi harimo n'abasambanijwe ku mategeko yatanzwe n'abandi bagore bagenzi babo genocide yakorewe abatutsi yakoranywe ubugome bukomeye duranira inema yo kubanisha abanyarwanda neza twirinda ko ibyabaye byongera kubaho iki ni ikiganiro ibyahishwe aho twe twaguteguriye ikiganiro ku bagore bagize uruhare rukomeye muri genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 kora subscribe tujye tubana mu biganiro nk'ibi bigaruka ku mateka aranze u Rwanda mu bihe bitandukanye yaba amateka asanzwe najyanye na genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 iki kiganiro ibyahishwe mwagiteguriye na Bizimana Christian afatanije nanjye Prudence Nsengo Mukiza. Muri iyi myaka 20 nanyuze mu bihe numva ndemerewe n'ibyo mama yakoze nanyuze mu bihe bintanga imbere aho ndi hose nkasa cyangwa nkitirirwa ikibi yakoze nanyuze mu bihe numva mpakanywe rimwe na rimwe sinakirwe n'abo turi kumwe n'abo tubana n'urungano bigera naho nanjye numva ntazi uwo ndiwe muri urwo rugendo hari utubando dutatu twamfashije nashakaga kubaganirizaho kuri uyu mugoroba akabando ka mbere ni ubuyobozi bwiza nahereyeho ntangira ubwo buyobozi bwahinyuje ko umwana ziri cyaha cya se cyangwa cya nyina bugahinyuza ibyo nibwiraga ndetse n'iby'abandi batekerezaga ko ari uko biri ni gute umwana ufite umubyeyi wakoze genocide yagira icyo yimarira cyangwa yagira icyo amara muri iki gihugu ibyo byarahinyujwe bituma nanjye ntaheranwa no kwibona cyangwa ngo abandi bambone nk'ikibi kuko ndi umwana wa mwamini kuko icyaha ni gatozi niyo mpamvu nibonamo birenze ibyo ngibyo ntabwo ngarukira kuko ndi umwana wa mwamini ahubwo ndi mugari muri jyewe mfite imbaraga ntabwo n'umuryango wanjye yaba papa n'abo tuva indimwe mfite imbaraga muri jyewe z'urubyiruko
ndumutegarugori uri mu gihugu giteza imbere kandi kigahurubuga abari n'abategarugori kikaduha umwanya kugira icyo tuvuga n'icyo dukora ndumunyarwanda uri mu gihugu cye akeneye kandi nacyo kimukeneye bituma numva ko mfite inshingano yo gutanga umusanzu kandi nkabikora nivuye inyuma uyu munsi nyigisho mwebwe muhabwa ni izi zo kumenya amateka y'ukuri mu gihe twebwe twayigishijwe tugorekwa agendeye kuri rwa rwango abantu bari bafite bagambiriye kugira ngo bayaduteguremo igihe nikigera ariyo mpamvu mwumvise mu mezi atatu twari tumaze kwararika abavandimwe bacu inshuti abavandimwe abaturanyi miliyoni Perezida wa Repubulika nyakubahwa Madame First Lady abayobozi b'inzego zitandukanye muteraniye hano banyamuryango mwese ba Unity Club intwara muri mwongeye kwirirwa nagira ngo ntangire nshimira Unity Club intwara muri kubwo kumpa umwanya wo kugira ngo ngire icyo mvuga kuri uyu munsi mwizihiza imyaka 20 uyu muryango umaze ushinzwe hamwe natwe tukaba turi kwizihiza igihango dufitanye cy'ubunyarwanda ningobyi iduhetse ari yo Rwanda rwacu mbonereho kandi nshimire kubw'umwihariko nyakubahwa First Lady umuyobozi mukuru wa Unity Club wayihaye intango mu ikubitiro ndetse akayiha n'icyerekezo cyo kwimakaza umuco w'ubumwe n'amahoro byo nkingi iterambere rirambye nyakubahwa President wa Repubulika na Madame First Lady ni soko y'urumuri rw'ubunyarwanda akaba ariyo mpamvu nange mbasha guhagarara hano kabasha kubaganiriza muri uyu mugoroba urwo rumuri rwaratumurikiye rutuvana mu icuraburindi rya genocide yakorewe abatutsi n'uyu munsi rutubera urumuri rutuyobora mu rugendo rwo gukira ibikomere ndetse no mu kwiyubaka tukabasha kugira icyo tumarira igihugu cyacu uko guharanira kubaka no kutwubaka mu bunyarwanda nibyo shingiro yamwe mu mahame nshaka kuganiraho kuri uyu mugoroba ariyo yaranga imibayoborere myiza dufite uyu munsi harimo kurwanya akarengane akariko kose guha amahirwe angana abanyarwanda bose kandi n'umwe bw'abanyarwanda tugakorera hamwe nk'umwana ufite umubyeyi wagize uruhare muri genocide akaba yarakatiwe igihano cya burundu afungiwe muri gereza ya Kigali sinari gutekereza n'umunsi n'umwe ye usibye nanjye nta n'undi wari gutekereza ko nshobora kuba nahagarara hano imbere yanyu nyakubahwa Perezida wa Repubulika namwe Madame First Lady namwe bayobozi bose muri hano ngo mbashe kugira icyo mvuga nk'umunyarwanda ufite uruhare mu kubaka igihugu cye uyu munsi mpagaze hano nk'urugero ruzima rw'iyo politiki y'ubumwe bw'abanyarwanda nk'umusaruro w'ubuyobozi bw'imakaza ubunyarwanda muri iyi myaka 20 nanyuze mu bihe numva ndemerewe n'ibyo mama yakoze nanyuze mu bihe bintanga imbere aho ndi hose nkasa cyangwa nkitirirwa ikibi yakoze nanyuze mu bihe numva mpakanywe rimwe na rimwe sinakirwe n'abo turi kumwe n'abo tubana n'urungano bigera naho nanjye numva ntazi uwo ndiwe muri urwo rugendo hari utubando dutatu twamfashije nashakaga kubaganirizaho kuri uyu mugoroba akabando ka mbere ni ubuyobozi bwiza nahereyeho ntangira ni ubuyobozi burwanya akarengane kose bugaha umwana uburenganzira bwo gusura umubyeyi we kabone naho yaba ari mu gifungo muri iyi myaka 20 yaba njye n'abo tuva indi imwe ntago twigeze tubuzwa amahirwe yo gusura mama nyamara yafunzwe tukiri abana bato byarashobokaga ko umuntu yagira impungenge z'uko umubyeyi ashobora kuba imbuto mbi muri abo bana nk'uko tujya tubibona rimwe na rimwe guhabwa no kubahirizwa kubwo burenganzira byerekana ubuyobozi bufite umutima uzirikana ko umwana uwo yaba ari we wese ahora akeneye umubyeyi ubwo buyobozi bwahinyuje ko umwana azira icyaha cya se cyangwa cya nyina bugahinyuza ibyo nibwiraga ndetse n'iby'abandi batekerezaga ko ari uko biri ni gute umwana ufite umubyeyi wakoze genocide yagira icyo yimarira
cyangwa yagira icyamara muri iki gihugu. Ibyo byarahinyujwe bituma nanjye ntaheranwa no kwibona cyangwa ngo abandi bambone nk'ikibi kuko ndi umwana wa Mwamini, kuko icyaha ni gatozi. Ubuyobozi buduha amahirwe amwe nk'abana b'Abanyarwanda, yaba njye n'abavandimwe banjye, twese twahawe amahirwe yo kuba twakwiga, twagiye muri kaminuza, ntabwo twigeze twimwa cyangwa turyozwa icyo dukwiriye kubera ko dukomokaho. Twakoreshejwe, twarebye, twasuzumwe dukurikije ibyo dushoboye n'umusaruro dushobora gutanga. Ngiye ku bwanjye nakoze, narize neza, narapiganye mu marushanwa mu myanya yo muri leta hose, nta na rimwe nigeze nzitirwa n'uwo ndiwe cyangwa se aho nkomoka, ahubwo icyo nshoboye gutanga nicyo cyazaga imbere. Nkunze kubivuga kenshi kandi n'uyu munsi ndabisubiramo, ibyo byose byatumye mbasha kugera kure n'uyu munsi nkaba ndi umuyobozi nkora mu biro bya nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ndabivugana ishema ryinshi cyane kuko munyemerere nkoresha iryo jambo, nyakubahwa Perezida wacu ni umugabo mpamo, yadushubije agaciro, yahinduye amateka y'igihugu cyacu, ahindura amateka y'Abanyarwanda, ahindura amateka yanjye neri mu Kazayire. Ni ishema rikomeye kandi nzahora mbibashimira. Uyu munsi ari ku isonga hamwe n'abandi bafatanyije guhindura amateka ya Afurika. Iryo ni ishema tugendana umunsi n'ijoro. Akabando ka kabiri kamfashije ni ukutishidikanyaho no gukoresha amahirwe ahari. Kuba mfite umubyeyi wagize uruhare muri Jenoside ntabwo ari ishema, biteye ipfunwe, no kuba mpabwa amahirwe yo kubivuga nta byiratumba ibonamo. Bivuga kuko mba nizera ko hari uwo bishobora gufasha, ushobora kuba ari mu mwijima nk'uwo nanyuzemo, kandi mbivuga kuko bigaragaza urusobe rw'inzitane Abanyarwanda tunyuramo zituma buri muntu wese ashobora kwirenga kugira ngo twubake igihugu cyacu. Niyo mpamvu nibonamo birenze ibyo ngibyo. Ntabwo ngarukira kukuba ndi umwana wa Mwamini, ahubwo ndi mugari muri jyewe. Mfite imbaraga ntabwo n'umuryango wanjye, yaba papa n'abo tuva inda imwe. Mfite imbaraga muri jyewe z'urubyiruko. Ndi umutegarugori uri mu gihugu giteza imbere kandi kigaha urubuga abari n'abategarugori, kikaduha umwanya wo kugira icyo tuvuga n'icyo dukora. Ndi umunyarwanda uri mu gihugu cye akeneye kandi nacyo kimukeneye, bituma numva ko mfite inshingano yo gutanga umusanzu kandi nkabikora nivuye inyuma. Ibi byatumye nkoresha amahirwe yose mbona, mpitamo gukora ari ukwiga nkigana umwete, ari no gukora ngakorana ishyaka, kuko nzi neza ko iki gihugu nkikesha byinshi kandi nkigomba byinshi. Akabando ka gatatu ni uguhora nzirikana ibitambo byatanzwe kugira ngo tube tunateraniye hano uyu munsi, n'ibikomeza gutangwa kugira ngo umuntu nkanjye ukurikije amateka yacu abe yahagarara hano imbere yanyu. Kuzirikana kuri uru rugendo rwo kubaka Ubunyarwanda, twese tutagendera ku muvuduko umwe kuko nta nubwo dufite ibikomere bimwe, ariko dusenyera ku mugozi umwe kandi turakeneranye kugira ngo tubigereho. Uyu munsi singendana ipfunwe habe na gatope, mbyukana ishyaka ryo kuba natanga umusanzu muri uru rugendo, ndetse n'icyizere cyo kubasha gukuza abana banjye mu Rwanda rushya. Nzirikana amateka yacu ariko ntaboshywe nayo, kandi nzirikana ko turufatanyije nk'Abanyarwanda bose. Inama natanga ni uko muri uru rugendo rwo kubaka Ubunyarwanda ntabwo twabigeraho hatabaye mu ruhare rwa buri muntu ku giti cye, cyane cyane nk'abayobozi barebwaho n'abandi. Politike nziza z'ubumwe bw'Abanyarwanda, kubabarirana no kwiyunga turazizi, turazivuga, ndetse bamwe no muri twebwe bagize uruhare mu kuzishyiraho, ariko igipimo nyacyo kigaragaza koko ibiri byo ni uburyo tuzibamo mu buzima bwa buri munsi. Ni mu buryo dukorana, ni muko tubana. Tubwizanye ukuri, ducyahana aho biri ngombwa, turamirane mu gihe umwe muri twatsikiye kandi dufatane urunana. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Madame First Lady,
urugiruko rw'uyu munsi dufite ishema ryo kubagira nk'abayobozi bacu pe muri kirezi twambaye kandi turabibashimira bidutera ishyaka ryo kubigiraho ngo dutere ikirenge mu cyanyu turakora amanywa nijoro turakurikira tugasoma tukumva kugira ngo tugere ku rugero rukwiye kuko mwatubereye icyitegererezo twasobanukiwe abo turi bo n'inshingano yacu n'icyo bidusaba umuhigo wacu nuko tutazahwema guharanira kugera ku rugero rukwiye rwo kwakira urumuri rw'ubunyarwanda ta kandi tukarusakaza umuhigo wacu nuwo kutazatatira igihango cy'ubunyarwanda tugasigasira ibyagezweho tukabirinda tukabyubakiraho kugira ngo tugere ku iterambere ritubereye sinasoza ntongeye kubahamiriza ko nubatswe no gusobanukirwa ko muri iki gihugu ushaka kubaka mu murongo tugenderamo w'ubumwe bw'abanyarwanda ahabwa amahirwe yo gutanga umusanzu we kandi ko buri umwe muri twe afite icyo yakwigira ku bandi ndetse yakwigisha abandi bikazaturinda gusubira mu byo twavuyemo ntwara rumuri twigiraho uyu munsi turabashima kandi hari impamvu yo kwishima urugendo mumaze kugenda ntirwasize ubusa urwo rumuri rwamurikiye aba hafi ndetse rwatugezeho natwe abakuri icyo twabasaba nuko duhora tubona urwo rumuri ubunyarwanda duhuriyeho rwaka koko muri mwebwe ntitubone urumuri rucumba mu umwotsi cyangwa rufininnye cyangwa se ngo mube umucanga muzimye rwa rumuri muri ya myitwarire rimwe na rimwe tujya tubona ikadutera gushidikanya no kwibaza koko kuko uri mutubwira ariko kuri kubarimo icyo twabizeza cyo nuko twiteguye gusigasira urwo rumuri tukese ikivi mwatangiye kandi ariko nimunateshuka kuri icyo gihango mugateshuka ku nshingano yanyu ntituzabemerera kuzimana namwe tuzenyegezamo inkwi zikomeye arizo mbaraga n'umuhate wacu nk'urubyiruko ndetse dusukemo n'amavuta ari cyo cyerekezo n'inama nziza duhabwa n'abayobozi bacu bakuru His Excellency na First Lady kandi ibyo bizahora bikongeza urwo rumuri rukaba urumuri rutazima koko murakoze muragahore muri intwara rumuri njyewe sindi uwa kera cyane ariko sindi n'uwa vuba navutse muri 56 kuvuga ngo muri 73 nari no muri sogondere nge mu rwego rwo gushyigikira icyo kiganiro no kugira ngo dukure amazimwe mu nzira ya babandi bavuga ngo ntago jenoside yateguwe babwire ngo yarateguwe kugeza ubwo twabyigishwaga mu mashuri muri 73 ariho cyane nshaka kuvuga umwana wari ufite imyaka 13 yigaga i Rwaza mu majyaruguru y'igihugu hatejwemo imidugararo yo gukubitana hagati yacu twirukana abatutsi ibuka ko abana benshi batari bazi n'ubwoko bwabo ariko hari haje intumwa y'umwana w'umukobwa waturukaga muri Gitarama twiganaga iwabo papa yari umuyobozi twari muri refegitwari ahagarara hejuru ku meza aho ibisorori by'ibiryo biteretse aravuga ati umuntu wese uzi ko ari umututsi navemo imana mu myaka 13 murumva ukuntu uburozi bwatangiriye mu gihe gito mu bana bato kugira ngo abantu babizamukane kumva umwana avuga gutyo kwatashywe n'ubwoba byo mbabwira ni ibintu nari ndimo nari mpari tangira kubazanya mututsi ninde mututsi ninde ariko uwo nguwo yari ari muri groupe ntagafani yayivuzeho groupe yari ishinzwe guteza iyo midugararo mu banyeshuri yitwaga comité de salut uwo mwana yari umwe muri comité de salut ari we usa naho yahawe ubutumwa bwo kugeza i Rwaza ku kigo cy'abakobwa tubwira ko abahungu bo ku Musanze bavuze ngo nibasanga tutakubise abana b'abatutsi ngo bubwabo baraza bahere ku murongo
iyo mvugo ni mvugo mbi cyane kuko nibuka ko no muri 1994 abenshi tujya kwishora mu bwicanyi havuzwe ko abishe Habyarimana nibasanga tutirukanye tutishe natwe ibi ibyitsu byabo natwe bahera ku murongo baravuga mu kinyarwanda ngo umuntu abagiye gusamaye magara nyamara twebwe icyo gihe muri 1994 twasamye yacu dusesa ay'abandi ni muri urwo rwego rero nagira ngo bana bacu mwavutse nyuma y'ibihe bya jenoside uyu munsi inyigisho mwebwe muhabwa ni izi zo kumenya amateka y'ukuri mu gihe twebwe twayigishijwe tugorekwa agendeye kuri rwa rwango abantu bari bafite bagahambiriye kugira ngo bayaduteguremo igihe nikigera ariyo mpamvu mwumvise mu mezi atatu twari tumaze kwararika abavandimwe bacu inshuti abavandimwe abaturanyi miliyoni ntabwo kugira ngo ibintu bingana gutyo bishoboke byari ibintu byoroshye nuko bari baramaze kuturoga mu bwe baraturuze ariko Imana ishimwe ni igihe cyo kuburuka wowe ukibufite buruki kuko noneho umwana w'u Rwanda iga amateka y'ukuri wikure mu rwanda kuracyafite igihe cyo kurwanira iki gihugu ikizongere gucika mu kabiri uramenye ntazavuga ko utabibwiwe turabikubwiye harabaye ntihazongere kuba kandi ntizongera niduhaguruka twese tukavuga aya mateka nk'uko umuyobozi amaze kuyatubwira senerije yateguye iyakuye mu bantu nawe harayo ufite yasangiza abana kubaka igihugu iminsi yacu irimo kugenda igana mu marembera ariko nibura u Rwanda rw'ejo abana bacu bazavemo gusira jenoside murakoze ni egisperiyanse nagira ngo dusangire imana ibahe umugisha kandi mukomeze kwihangana kaguru iyi ni impiri wagana kwiva ariko cyangwa hasi munsi aha ni impiri ngido kwivi neza cyangwa munsi aha munsi ahandi ahandi ngaho aho ni ukubera iki aha ngaha nshaka ari garinade yambabuye ko nari namaze kugwa bandashe aha naho ndamucisha inyuma wenda nimba ari mu bitugu ni mu bitugu ni iri ryahingutse inyuma niho hashwanyutse cyane ari isasu by'ukuri aha niho ryahingukiye turyinjiriye ahari sohokera inyuma bikiri aho kuwa gatanu babonye ko hari abantu bari mu igaraje uwitwaga Rekeraho uwitwaga Rusanganwa Gaspari wari uturanye n'ababikira hano ruguru bamwitaga Nyiramatwi yumva icyo gihe sinzi indirimbo yahimbye yitwa Nyiramatwi yumva bakunda kumwita Nyiramatwi na Jida Shefu witwaga Rekeraho n'ababikira babiri Seri Kizito na Jeturu Kizito na Jeturuda baramanukanye bafite utubido tubiri utwarimo esansi nibwo batwitse igaraje bahereje uwitwa Byombo kasuka ku igaraje rirashya abantu bahiramo ubona inkotanyi bwa mbere zibonye hehe njyewe nibyo nkubwira ko zageze ikibeho mbona abantu bayora ibikoma bazimenaho nibwo nababonye ndavuga nti genda shaka gutaha igikoma se bagikuraga hehe bafashe icyo bitekeraga ibikoma babaga bashigishe bagurisha bagira gute bakagihomba ati turemera tugihombe bakamena ku modoka y'inkotanyi hisi ikareka tugeze aka kanya jenoside yakorewe abatutsi yakozwe na bamwe mu bahutu
ntabwo ari ubwoko bw'abahutu bwakoze genocide hari abahutu bagize neza hari abakugiriye neza uzi nk'uwo wankuyemo navuga ko yangiriye neza hari n'uwakuyemo mukuru wanjye uwo naho bari bamutemaguye nawe yamugiriye neza na navuga ko hari n'umwana w'umukobwa witwaga Kamire twariganye muri primaire uwo mwana w'umukobwa witwaga Kamire nawe ndavuga ko ari muntu wari kuko yaraje yari umukarisomatike avuga ati jyewe numvise amanama ari kuba ari kwica abatutsi kandi ntacyaha bakoze genze kwifatanya namwe no gupfana namwe kandi koko yaraje yaguye hari ya grenade bateye bwa mbere yitambitse niba bahise yahise ishwanyaguza njyewe nibyo mperaho ko abahutu bose siko bishe hari abahutu bagize neza hari n'abahutu bagize nabi nagiye mu mutwe hagaruka gahoro gahoro ubu ndashima imana kuko mfite urugo n'abana bane bahungu babiri n'abakobwa babiri nitwa Mukabutera Delice baba mpagarariye ibuka muri aka kagari ka Sovu ngira ngo nabanza kubabwira uko twahungiye aha ngaha yego mu babikira b'Isovu muri Monastère y'Isovu twahungiye ku itariki 17 kwa kane 1994 twari abantu benshi kuwa mbere ku itariki 18 nibwo twahungiye kuri 16 17 nibwo bateraga grenade umuvandimwe witwa Garangira ubwo ni ukuvuga ngo abatutsi n'abahutu bari bavanze bataramenya ikiri kuba bavuga ngo ni abantu baturutse za gikongoro bari gutwikira abantu ngo nibo basubiranyemo bari kwicana bataramenya ibyo ari byo ariko ubwo barahanuguririye kuri duwani bahise bivangura haje uwitwa Ruremesha Yonatasi wari burugumesitiri wa Huye ikitwaga komine Huye mbere ya jenoside arangije aravuga ngo uzi gutera grenade n'indi ngo n'uzi imbunda n'indi ariko bigaragare ko hari abari babwirijwe bari babizi ubwo nibwo bahise bigerura abahutu bajya ruguru abatutsi bajya hepfo nibwo bahise batera grenade ifata uwitwa Rangira ari mubyara wanjye wo kwa Masenge abarapfuye ubwo bahita babona ko abahigwa bari bo bahise bamanuka badusanga aha abagore n'abakobwa batubwira uko bigenze ko Rangira wapfuye duhungira aha tuzamo hano mu babikira icyo gihe imvura yaraguye twaraye hanze gusa umubikira umwe witwa Gasikurastika yinjije abana n'abagore bafite abana abashyiramo hariya muri cave kuko handi bari bafunze turangije kuwa kabiri haje abantu abasirikari baratubwira ngo nidukure umwanda hano badukoresha inama hano imbere y'uru rusengero rwabo nyine y'ikiriziya yabo batwicaza dukora inama baratubwira ngo turatera akajagari aha turatera umwanda aha ngo barashaka ko tuhapfa barangije baragenda bakora inama ubwabo baraza batubwira ngo ni akajagari nituhava ariko inama bakoze ngo yari iyo kutwikiraho bakadutera amagrenade ariko babonye ko witwa Serikizito na Serije Retruda babonye ko ngo byakwangiza ikigo cyabo bahita batumanura batujyana muri Centre du Santo hepfo twayibayemo kugera kuwa gatanu kuwa kane ariko batangiye gutera amagrenade mo muri Centre du Santo kuwa gatanu abaturage twari duturanye Nyanza Sovugi babarahe icyari komine Huye na Maraba baraje bafite intwaro gakondo hari abafite amagrenade bari abasirikare hari polisi ya Huye ubwo niyo bahise bazanira turi ngo yitwa ngo iraturinze abo bari baturinze nibo batangiye kuturasa hari abapolisi babiri hari witwaga Saveri n'undi witwaga umusirikare witwaga Matiyasi umupolisi umwe sindi kwibuka izina rye neza barangije nibo batangiye kuturasamo natwe twirwana batera amabuye abagabo bagira gute ariko ntago watera amabuye udafite imbunda ngo bishoboke n'amagrenade ngo twabonye ko ibintu bikomeye ubishoboye akajyamo hagati bakarasa nanjye ubwo nkubwira mfite isasi ryahingutse ukuze intoki nizikora mfite irindi aha ryahingutse aha
hagiririnda ha izibyo ni impiri aha aha ngiri hagiririnda ha byarahinguye nyuma ha harashwanyutse naho niri se cereka sinzi uko wahabona neza nyuma niho uhita ubibona harashwanyutse sinzi uraza kubireba nubwo hagira ino mpiri y'akaguru hagira aho batemye naho urumva nabayemo batangiye kwica ku wa gatandatu nka saa moya z'ijoro niho hari umuntu waje ankuramo ariko bikiri aho ku wa gatanu babonye ko hari abantu bari mu igaraje uwitwaga Rekeraho uwitwaga Rusanganwa Gaspari wari uturanye n'ababikira hano ruguru bamwitaga Nyiramatwi yumva icyo gihe sinzi indirimbo yahimbye yitwa Nyiramatwi yumva bakunda kumwita Nyiramatwi na Jida Shefu witwaga Rekeraho n'ababikira babiri Seri Kizito na Jeturuda baramanukanye bafite utubido tubiri utwarimo esansi nibwo batwitse igaraje bahereje uwitwa Byombo kasuka ku igaraje riracya abantu bahiramo ubwo byarakomeje ku wa gatandatu ku itariki 26 uko batangiye kwica by'ukuri 22 hari ku wa gatanu 6 barica bateramo amagrenade bateramo ambararasa amasasu abantu babona ko nta kundi byagenda nibwo ku mugoroba babamanuye hepfo aho hari bariyeri aho kuri kofigi ahitwaga kwa Procureri bahageze barasa amasasu abiri barabica nabo abantu twabataburiye aho mu ishyamba ubwo abantu bamaze gupfa baje gufata ababikira bahigwaga nabo bari abatutsi ahangaha nabo bagahora baza ngo bazabica ariko Musenyeri ngo yaje kubajyana I Butare mu kwa kangahe ngo bahunze kwa karindwi nibwo ngo babici imodoka yabo yaciye yakibeho indi yabo baseri Kizito na bajeri turudica gikongoro ahangaha ya Nyamagabe bacinzira ngo zitandukanye yaciye kibeho rero yari twawe ngo n'umupadiri mba ngo yari twagande nawe yari umututsi twumvise ko babiciye kibeho ababikira 9 babatutsi nabo mu bahigwaga icyo gihe muri Jenoside kuko harimo abo wabonaga bitaruye abandi nk'uwo Seri Kizito na Seri Jerituruda ni babandi bagendanaga n'izo nterahamwe ebyiri harimo uwitwaga Rusanganwa Gaspari ariwe bitaga Nyiramatwi harimo uwitwaga Rekeraho yari ajida mu gisirikare na Ruremesha Yonatasi n'izo ntwaro n'iki babaga bari kumwe n'amanama bajyagamo bakayakorana ko ndibuka ko ku itariki 18 twaraye aha haje imodoka izanye umuceri bavuga ngo niwo guha impunzi bakoze urutonde rw'abantu bahari ariko mu by'ukuri ntawo baduhaye umuceri wo waraje ariko ntawo baduhaye bahise bajyana urwo rutonde twaje kumenya ko bagira abo bamenya abatutsi bahunze bagiye n'abahari bamenye ngo uko bazabahiga kuko hari abo bari bazi Isovu bari baragiye banafungwa ngo ni ibyitso by'inkotanyi hari abo bazaga bagafata amasaka n'ibishyimbo bakavangira ngo bareba amasasu kuva 90 kugera 94 harimo umubyara wa papa kwa ba nyirarume witwaga Karido Kasia nawe bajyaga baza bagafata yaracuruzaga afite amasaka aranguza bagafata ibishyimbo n'amasaka bakavanga hari masenge twaga bamwitaga mameya nawe icyo gihe bigeza guhiga abasirikare imbunda ngo n'amasasu bakajya bafata amasaka ye bakavanga kuko nawe yaranguzaga amasaka n'ibishyimbo ubwo rero abo bose ni benshi bashaka kumenya ko bahari cyangwa badahari bakora urutonde bavuga ngo bagiye kudufasha amabariyeri rero yari agiye ahari ni menshi hari bariyeri yari aho kuri Duwani hari bariyeri aho hepfo kwa Procureri hari indi yari iri mu gako hari yari aho hasi naho haguye abantu aho babumbiraga amategura hasi aho ugihuye ku murenge ihuye naho haguye abantu nabo bishwe gutyo icyo gihe cyari komine ubu ngubu ni umurenge wa Huye
Ni aha kuri monastere naho mu bafurere ku itariki 21 naho biciye abantu twe baje kwica hano kuri nebyiri baraye bishe kuri monastere Gindamuyaga ni Rugango kuri paruwasi muri make sovu bariyeri zari zigiye muri metero nk'ijana hari bariyeri metero ijana hari bariyeri rero abantu baguye ahangaha tugihari babaruraga nk'abantu bari hagati y'ibihumbi 8 n'icumi ariko bagiye biyongera ntiwamenya ngo umubare n'uyu bagiranyaga icumi ko aribo bari bahari mu by'ukuri jenoside yaha yakoranywe ubukana kuko yakozwe nyuma urabona ko muri Butare abatutsi n'abahutu bari baragiye bashyingiranwa benshi bishwe na ba nyirarume bagafata abana ukabajyana kwa sekuruzi ngo unamakiriro bakicwa na ba nyirarume bakicwa na babyara babo Ubutare igituma yishwe nyuma wasangaga kenshi baragiye ari abantu bagiye bashyingirana ariko mu by'ukuri hakoranye ubukana bubi cyane nanavuga ngo nk'aba bihaye imana babiri witwa Seri Kizito na Seri Jerituruda nabo urumva bazanye esansi yo gutwika abantu ayo manama barayakoranaga nabo bagize nabi bisha abantu muri jenoside n'ubwicanyi ndengakamere kuko gutwika abantu nk'umuntu wihaye imana ntabwo byari bibakwiye ko bashyigikira icyo gikorwa n'imodoka yabo y'ababikira abo babiri kuko uwari Seri Jerituruda yari mameya yahaga tagisi witwarikiraho akajya kwirirwa asasibiriza anatanga imihoro atanga grenade atanga amasasa byo kwica abantu muri iyi komine Huye hose rikiraho yari nk'umuyobozi hano yaravugaga rikijyana n'abantu bari hano b'abakozi babo n'imiryango yahungiye aha y'ababikira yasohowe n'uwerekeraho aso iberekanywe n'abo babikira babiri witwa Seri Kizito n'uwitwa Sejerituruda ko bahoranaga nizo nterahamwe zari ku isonga isovu mu kwica abantu sinzi ndumva muri make ntavuze byinshi kuko nari mpari nk'umuntu wari uhari wanahakomerekeye namaze mu ntumbi iminsi ibiri numva ibyo nibuka ari ibyo sinzi icyo nongeye kukubaza kurokoka kwawe nukuye wahuye n'inkotanyi gute warokotse ute mbese ngiye kurokoka kwanjye navuye maha ku itariki 26 hari saa moya z'ijoro ko bari bandashe amasasa agera muri 3 n'impiri n'imihoro n'iki nakuwemo n'umuntu wajyaga uza kunywa mu rugo baracuruzaga anzi ndi umwana urumva nari mfite imyaka 18 ubwo aravuga ati wowe ndabona ugihumeka naho wanga kuvuga ariko nabibonye sinje kukwica nje kugukiza ariko nge akaba yarazaga kunywa anzi ntamuzi kuko urumva abantu baza mu rugo bose ntabwo wabamenya aravuga ati ndakuzi uwo kwa kanaka rwose kandi ndabona ugihumeka nushaka ureke nkukize yankuyemo amaso mu mugongo kuko amaraso yari yashizemo ntabwo nahagararaga ndangije tugenda ahantu muri Tare muri Maraba twagiye ijoro ryose ampetse akananirwa akanshyira hasi nahabaye ibyumweru bibiri ndangije araperereza asanga mama ariho n'umwana yari ahetse ariko naje kubonana mpavuye naje kubonana na mukuru wanjye nawe baramutemaguye mu mutwe nahe ubwo nahavuye nyuma y'ibyumweru bibiri ndangije nza ngarutse isovu naho naharaye umunsi umwe igitero kiraza bishanu mu ngoti barenzaho amashara mu nyuma baraduherekeza tujya iwabo wa mama hari hariya muri Nyakagezi tujyayo kuko iwabo wa mama ho ntabwo barabicwa bari abahutu ndangije njyayo tubanayo n'uwo mukuru wanjye mu rugo twarabana 9 abahungu 5 n'abakobwa 4 ubwo twasigaye turi abakobwa 3 na mama ubwo turangije mbayo iwabo wa mama kwa 7 kugeze kuko bari baranditse ahantu hose hagiye hari umututsi baza kutwica
uwo marumara bimenya araza aravuga ngo ati nimuze duhungane nge nkubwira ubu naragiye ngera ikibeho mu kwezi kwa munani niho twahise inkotanyi ziza atabashaka gutaha batahe tujya tuva ikibeho mu kwa munani tugaruka ku matongo y'iwacu turacumbika tubaho gutyo ubuzima ni burebure umuntu yagiye acamo ko narananukaga nari mfite ibisebanu hose ariko nuko narokotse abo twarukokanye gwaruwa mukuru wanje abiza Kigali nawe nawe yarakomeritsa aratemyaha aratemyaha hari abandi bandi twagiye tuvana ariko bacyo usanga ari gitsina gore abahungu bo ni abagara uruhinja baramuhigaga nubwo umugisha twagize bazaga no kutuhiga baravuga ati nabakobwa nkubwo gihari waje kunyica mpageze aravuga ati wowe uzapfa ntago uzakira uzavurirwa he ko uri kubora naranukaga pe ariko buryo uyu munsi utaragera Imana ikikurinze ntacyo ushobora kuba ntacyo ushobora kuba ndashaka kubaza muri ikibeho inkotanyi zihagera ahantu amateka twereka ko ikibeho bayitwitse kuri 14 z'ukwa kane mwebwe mwahageze nka ryari mu kwa karindwi subwo inkotanyi zafashe intara subwo kurenyera kurenye kurenye twagize kibeho nko ku icumi hari twagendaga barara mu nzira mpaka nko ku icumi uko bumva amasasu bimuka ubwo natwe twari kumwe nabo ariko gusa hari nabo bagendaga bica mu nzira hari abahunganye n'abatutsi nabo bagenda babica gutyo ahubwo uvuze ibyo kwicirwa mu nzira nibuka kuri ya nkuru y'ababikira wo bababikira wakongera katubwira ubundi uyu muryango w'abene bikira turi no mu rugo rwabo ahangaha witwa ngo iki ababikira bari muhe muryango Benedictine nibyo watubwiye ngo bari icyenda nta titre zindi se bari bafite wenda nk'uyungirije nka directrice cyangwa mameya harimo wari kontabure wenda se tugaruka kuri kubivugwa kwicwa ryabo batandukana bava ahangaha ubundi hano hari habaye iki hano urumva bavuye ahangaha abantu bamaze kwicwa bahungiye aho kuri centre du sante n'abahungiye mu kibi kiri imiryango y'ababikira imwe n'abakozi babo bari abatutsi nk'ubu hari data wacu wakoragamo hano nawe yiciwe aha yarasiwemo ahangaha basowe na Seri Kizito na Seri Jereturuda narekeraho na n'uwitwa Rusanganwa Gaspar nibo bazaga barebamo abantu ariko babarangiwe n'abo babikira uko ari babiri nibo barangiraga izo nteramo atawa n'abihisha aha nimuze mubasohore ubwo rero mu guta kugira ngo bave muri iki kigo nyine cyo cyari kibaye iki kugira ngo bave muri iki kigo urabona bamaze kwica abantu baravuga ngo inkotanyi zaje bavuze ko zaje kuko bahunze mu matariki yo mu kwa bwa mbere ngo bahunze mu kwa gatanu kujya kurangira interahamwe ziri kuza zishaka abari abatutsi ngo babice noneho babahungirishiriza muri FSC hari Butare kwa Musenyeri barangije kubahahungishiriza ngo biranga barongeye ngo banagaruka aha sinzi ngo bagiye n'ingoma ariko kwa karindwi noneho kugeza inkotanyi zageze muri Butare kurenye nibwo amasasu ngo yabaye urufaro aravuga ati duhunge natwe bamwe baciye akibeho abandi baca aha Nyamagabe abaciye Nyamagabe ntacyo babaye abaciye kibeho ngo nimba bari kumwe na Padiri Nyamaganda numvise ko aribo bagiye iyo modoka yose nari itwaye n'umupadiri w'umututsi nawe bahise babicana bose ni ukuvuga ngo iyo modoka nta muhutu kazi w'umubikira bivugwa ko urimo ntawe wari urimo ubu se mu buhamya butangwa hari ahantu bahuriza isano yo kuba baragiye mu modoka imwe ari abahigwa abandi bagaca kwaba badahiga hari akagambane bivugwa ko kaba kari karagiyemo nta kagambane karimo iyo kaza kubamo iyo kaza kubamo n'abarokotse bandi bari baraha b'abatutsi ntabwo bari kurokoka kuko iyo yaciye Nyamagabe harimo n'abatutsi bagiyemo iyo baza kumenya rero ko yiciye aho iri bwicwe nabo bari guca
Nyamagabe nta kagambane giye mbona kari mahubwo nuko bahuye na zanteramwe Bimwara marasa zamenyereye kwica zari kuri bariyera aho inkotanyi zari zarahagera zirebye ibimuranga nisura barayirebaga babona n'abatutsi barabica bose kuko abaciye haza za Nyamagabe hari harimo abatutsi kandi ntacyo babaye ntacyo babaye wenda se tukiri muri nk'abo babikira vuze sere Kizito na Gertrude ntekereza ko muhamya buvugwa se haraho bagaruka bavuga urwango rwabo cyangwa se mu gutanga ababikira bagenzi babo cyangwa batanze abaturage bari baje hano gusa bavuga ko batanze abaturage n'imiryango y'ababikira yari yahungiye hano n'abakozi babo ariko ababikira ubwabo ku giti cyabo naho bigaragara ko babatanze gusa ngo babaryaga umutima babwira terega n'ubundi namwe muzapfa kuko bavuze ko nta mututsi uzasigara cyane nk'iyo banakoraga igikorwa nk'ubwo witwa Salisi ikora afungurira ababyeyi bafite abana n'iki muri kave bari bafunze inzugi zose twahungiye ngo nibarare hanze ngo n'ubundi iherezo ryabo ngo ni ugupfa ubwo rero nibyo mvuga ko ababikira uko ari babiri n'amanama ngo bakoreraga kwa rusanganwa nabo bayajyagamo wenda se tukira aho ngaho ababikira babonye ubutabera baragiye muri gacaca bahungiye he byarangiye gute bahungiye mu Bubiligi muri Belgique nayo ndi mu bamwe mu bagiye gutanga ubuhamya mu Bubiligi rero muri 2001 mu kwa gatanu ku itariki 8 niho twagiye 2001 mu kwa gatanu ku itariki 8 niho twagiye muri mu Bubiligi dutanga ubuhamya umwe bamukatira imyaka 15 undi 12 ubwo rero gusa numva hariya ko ngo babara umunsi nijoro ngo iyo witwaye neza babaramo iminsi ibiri umunsi umwe bawubaramo iminsi ibiri reka twumvira 2001 turi muri 2020 bivuze ngo uwakatiwe 15 barafunguwe kera ahubwo ngo banafunguwe mbere twumvise ko babafunguye mbere ubwo sigeze mu gutanga ubuhamya wavuze iki navuze iki navuze ko bazanye essence bahereza uwitwa Byomboka atwika igaraje bari kumwe na rekeraho uwo witwaga Jida yari Ajida nako mu gisirikare cya Byarimana bari kumwe na Rusanganwa Gaspari n'Interahamwe zari zaje zifite intwaro gakondo nabo basirikare n'abapolisi bazana utwo tubido twa litiro 5 2 umwe afite kamwe undi afite akandi barabahereza Interahamwe imwe twa Byomboka niwe yahise itwika igaraje ati natwumvise harimo abantu ubwo rero n'amanama yakorwaga uko wababonaga bigaragara ko bajyanaga mu manama y'ubwicanyi kandi nibyo byo gutanga intwaro zo kwica abantu nta esansi yo gutwika abantu nta kirenze iyo ntwaro ikindi uwo witwarekeraho iyo modoka y'ababikira niyo yakoreshaga mu gukora gahunda y'ubwicanyi ahantu hose kandi urumva yayihabwaga na mameya w'ikigo harya mameya niwe witwa witwaga Gertrude Kizito se we yari umwunganizi cyangwa ari ufite umutima mubi gusa yari afite umutima mubi ni n'umunyesovu hanavuka isovu ruguru aha mu gakinjiro n'umunyesovu ni kavukire yinaha n'abantu binaha yari abazi mbuga se mukubakatira icyaha cyabahamye ni iki icyaha cy'ubwicanyi cyo urumva batanze intwaro batanze essence yo gutwika abantu ikindi twavuze ko niyo miceri bazanye yo gufasha impunzi yazanywe n'uwitwa Rauriyani ngira ngo yaranabivuze mu buhamya no mu bibiri gitwarajyanye iyo miceri bazanye y'imfashanyo yo gufasha impunzi zari zahungiye ntayo bazihaye barayifashe barayibika nicyo ni ikindi cyaha cyo kwicisha inzara abari bahahungiye tugeze aka kanya Jenoside yakorewe Abatutsi yakozwe na bamwe mu Bahutu ntabwo ari ubwoko bw'Abahutu bwakoze Jenoside hari Abahutu bagize neza hari abakugiriye neza uzi nk'uwo wankuyemo navuga ko yangiriye neza hari n'uwakuyemo mukuru wanjye
uwo naho bari bamutemaguye nawe yamugiriye neza na navuga ko ari n'umwana w'umukobwa witwaga Kampire twariganye muri primaire uwo mwana w'umukobwa witwaga Kampire nawe ndavuga ko ari muntu wari kuko yaraje yari umukarisomatike avuga ati jyewe numvise amanama ari kuba ari kwica abatutsi kandi ntacyaha bakoze genze kwifatanya namwe no gupfana namwe kandi koko yaraje yaguye hari ya grenade bateye bwa mbere yitambitse niba bahise yayisishwanya gusa njyewe nibyo mperaho ko abahutu bose siko bishe hari abahutu bagize neza hari n'abahutu bagize nabi hari abandi uzi mu kubaho muri jenoside cyangwa abandi wabonye wenda ashobora kuba atarafashije wowe agafasha uwo muvukana tugafata umwanya tugashimira abo barinzi b'igihanga abo bahutu beza abo muri urwo rugendo rwose rw'94 amazina uzi yashimire nashimira uwo mwana w'umukobwa waje akitanga tugapfana kwaravuze ati muri inzira akarenganye nanjye nk'umuntu usenga ndaje twitanga dupfane uwo Kampire ndamushimira nongera gusa ikibazo cyabayeho nanone hari icyo umuntu yagukizaga akica abandi nabyo byagiye bibaho hari uwabayeho uzi uwo wakuyemo mukuru wanjye avuga ko mu bantu bateye grenade nawe ngo yaziteraga ariko mu by'ukuri yitwaga Muvunyi yaranapfuye aguye za Kibeho numvise ko yaguye za Kibeho yagumyeyo ariko nawe urumva yaramukijije kubera ko yari umuntu duturanye twabanye n'iwabo cyane avuga ati umwana wa kanaka sinabona apfa wamukuramo ariko mu by'ukuri nawe ngo yishe abandi ikibazo rero kijya Kibeho aho ngaho hariho abakijije abantu ariko nabo bakica abandi n'uwo wankuyemo sinzi niba yarankuyemo kubw'urukundo cyane sinzi ariko mu by'ukuri aho naje kubinengera nuko hari igihe yazanye inyama zikuye isovu ndavuga buryo watinyutse kujya gufata ibintu by'inyama ukazana ngo barye nta kizima mba mbona kenshi wasanga bica abantu bagatema amatungo bakagira gute kandi wavuye muri marabu kazina hari ibyo nagendaga mbona ko ari urukundo hari n'ibindi nabonaga ko ashobora kukugira impuhwe ariko akica undi ashobora kuguhisha ariko akica undi ariko mu by'ukuri hariho abitanze hari icyo bamushinja se nyuma hari icyo bamushinjije yarahunze aragenda uwo nguwo na yagiye ngo Burundi n'ubu ntago yagarutse kumukemanga byo bifite ishingiro reka twinjire mu buzima n'ubundi ndabona masaha ari kugenda akura turagenda turasaho ubona inkotanyi bwa mbere wazibonye hehe jyewe nibyo nkubwira ko zageze Kibeho mbona abantu bayora ibikoma bazimenaho nibwo nababonye ndavuga nti genda shaka gutaha noneho aho bicaga abantu mu nkambi ukuntu barangiye ati se urataha ujya hehe umwe ati ubwo arasanga bene wabo ntubabona se ubwo nibwo nababonye tuje tugeze ahantu ku rugarika nabwo badukoresha inama tubu bagiye kutwica ariko ajya numvaga nta kibazo bafite nta n'ubwoba mfite turaza ngeze aho twabaga hano mu mpungwe baranyakiriye ati ngwino tujye nari naranutse narajojobaga ibisebe ahantu hose tujye kukuvuza jye nazaga kwivuza muri iki kigo cy'ababikira harimo inkotanyi n'abakobwa b'abakada bavuraga haza bakangaburira nkarya bakamfukira nkataha kugera ubwo bahavuye haje amasantire du sante nkajya njyayo ndibuka ko gukira kwanjye kwa nyuma hari umusirikare wajyaga umpa ibinini byo kwikorera daki byo kwiyogereza n'imifuko n'icyo ati jya wifukira ntabwo wawe ujya uhora ujya kwa muganga inkotanyi nta kintu umuntu yazivugaho usibye imana n'imana mbundi yaje gutabara igihugu kuko usibye natwe nabo ubwo bari batangiye gusubiranamo wasahuye byinshi agasubiranamo n'utarasahuye akavuga ati wowe ufite byinshi wowe urabaho neza ajya simbayeho neza bari batangiye nabo ubwo gusubiranamo bicana kubera inda nini bari bafite niyo inkotanyi rero n'imana y'abanyarwanda kuko usibye n'abicwaga nabo ubwo bari batangiye gusubiranamo kubera inda nini y'ibintu basahuye wenda tukiriye Kibeho wageze Kibeho ujyanywe ugiye mu muryango w'umuhutu waguhisha abo bamenaga
iyo nkuru yo kumena ibikoma ku nkotanyi byari bimeze bite abo bamenaga ni babandi bakoze genocide n'ubundi bakomeje baranahunga bajaza za Kongo bahise bakomeza benshi hari nabigundirije kibeho barwana n'inkotanyi urazi ko hara bo numva ko baguye icyo gihe ntago mbizi kubera kurwana hari abarwanyiyeyo ibibazo nyine urugamba abamupfanukira abemeye gutaha baratashye abashatse kurwana nk'uko biyemeje kwica abantu bumva ko ari ukwica n'ubundi bararwanye barapfa cyangwa igikoma se bagikuraga hehe bafashe icyo bitekeraga ibikoma babaga bashigishe bagurisha bagira gute bakagihomba ati turemera tugihombe bakamena ku modoka y'inkotanyi hisi rikareka hari inkotanyi zahahiriye oye bumva ku modoka igenda baramenaga ariko nta ntacyo babaga hano mubabikira baguha dakingo yivura iyo nkotanyi yifashe mu mutwe ku buryo wamumenye ukamenya izina ry'uka mushimira ndamwibuka ariko bamwitaga ndera umuntu amaze kwibagirwa irindi ndumva ntari kuryibuka neza hari n'undi witwaga Kimenyi ntabwo uwazaga wese akabona ko ufite ikibazo yaragutabaraga ntabwo yagiriraga ngo iki barasimburanwaga urabona ko habagamo abasirikare bavura uwazaga wese akavuga ati hari umwana umeze gutya na gutya hariya mujye mumufasha rwose ukwitanga kwabo impuhwe zabo zarabarangaguje wese abakobwa bakadahari uwamenyemo ku buryo ngo bavuga uti wenda yabaye umukecuru atuye nko kwitaba hari abo wamenyemo amazina ntabwo nabazaga amazina pe icyo gihe ho nari nanakimerewe nabi cyane narebaga ibyo bankorera gusa nkanezerwa ariko ntabwo nabigarutseho reka nkubaza akabazo ka nyuma umerewe ute ubungubu ubungubu ndashima imana gusa jenoside ikirangira nari mfite ihungabana mu mutwe cyane rikabije no kwiga ku buryo nari nzi ko nasubira kwiga ariko umutwe wanjye hari harahungabanye ntabwo nigeze niga ngo usibye primaire nize mbere ya jenoside ariko nyuma yaho kwiyakira byari byarananiye ariko uko ngenda mpugurwa n'abandi by'isanamitima nagiye mu mutwe hagaruka gahoro gahoro ubu ndashima imana kuko mfite urugo n'abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri umukuru afite 19 undi 16 undi 12 mfite n'uw'5 nashima imana rero kuko imana yangiriye neza naho ntashoboye kujya mu ishuri ngo nige abanabyaye baziga kumwe ubu yari ari mu wa 6 segonderi undi mu wa 5 ngira n'umugisha nyine nshaka umugabo nawe n'uwinaha yavuye hanze ariko iwabo baguye inaha iwabo babiciye inaha nawe nta kibazo cye abo n'ubumuga afite akumva ko nta kibazo nabyo ibyo ndabishimira imana kadusoze twereka za nkovu inkotanyi zakuvuye yego nta kibazo saha inyuma urahabona utubwo katurebe handi utaduhere ukaguru kaguru iyi ni impiri wagana ku ivi ariko cyangwa aho hasi munsi ni impiri ngiyo ku ivi neza cyangwa munsi y'ivi aha munsi y'ivi ahandi ahandi ngaho aho ni ukubera iki ahangaha nshaka ari garinade yambabuye ko nari namaze kugwa bandashye aha naho ndamwicisha inyuma wenda nimba ari mu bitugu ni mu bitugu ni iri ryahingutse inyuma niho hashwanyutse cyane ari isasu by'ukuri aha niho ryahingukiye turyinjiriye aha risohokera inyuma narigize intoki ubu ntabwo zikora kubera ibisasu byawe ntabwo intoki ntabwo zikora kubera ibisasu
ariko ubu kameze karabyibushye mbere suko kare kameze kare karanyuhutse kameze ko Baba uzi kwa mashuri na yarangije ndetse ubu nakazi nako ndagafite ndetse n'umukazana wa Sasiro Ariko nibyangundiye Ese ubundi papa wanteganyirizaga iki Ese byara mashuri cyangwa hari nibindi Ese waruzi ko narongoye Ese uzi